Muraho neza amahoro y'Imana nabane namwe. Uyu munsi tugiye kuganira ku badamu babiri bahowe Imana. Bahowe yuko bari abakristo banga kwihakana umwami Yesu bageza ubwo bapfuye. Abo badamu baratangaje cyane. Umwe yitwa Perpetua, undi akitwa Felicite. Perpetua na Felicita bari inshuti cyane. Bombi bari barakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wabo. Perpetua yakomokaga mu muryango ukize cyane cyane, naho Felicita yari nk'umukozi we wo mu rugo. Bombi nabo muri Afrika aho bita Ikaritaje muri Tunisia y'ubu. Bari ababyeyi bose kandi bari bafite abana batoya cyane. Bemeye gupfa bazira Kristo mu gihe abo bana babo bari bakiri impinja. Ngiyi inkuru yabo irambuye. Felicita na Perpetua nabo muri Karitaje muri Tunisia y'ubu. Perpetua yakomokaga mu bakire cyane bo muri icyo gihugu, naho Felicita yari umukozi wamukoreraga mu rugo akamufasha mu kazi gatandukanye. Muri iyo minsi abakristo barangwaga cyane. Abo bose babayeho mu kinyejana cya gatatu. Barangwaga noneho bageze aho batangira no kubafunga. Barafunzwe bafungirwa ahantu habi cyane, hari abantu benshi kandi ngo hari hashyushye. Bombi bazira kuba abakristo. Muri iyo gereza bayigumyemo kugeza n'aho babishe, babahoye guhamya ko ari abakristo. Perpetua bamufunze afite umwana w'uruhinja yonsaga. Naho Felicita we bamufunze atwite abyarira muri gereza. Icyo gihe yabyaye n'umwana w'umukobwa. Nk'uko amategeko y'icyo gihe yavugaga, ntibashoboraga kwica umugore ugitwite atarabyara. Barategereje rero barabya arabyara, amaze kubyara babona kubica. Abo bagore babiri b'intwari bafashe abana babo b'impinja barababaka. Barabafata abo badamu babajugunyira inyamaswa z'ingo zibarye. Muri icyo gihe bajyanaga abantu bagiye kwicwa ahantu hameze nko muri stade, bahitaga muri amphitheatre, ariko ni nko muri stade z'ubu. Izo stade zabaga zuzuyemo abantu baje kureba, gushungera muri make, no kureba uko abanze kwitandukanya na Kristo bicwa. Iyo stade bayizanagamo inyamaswa nyinshi z'inkazi, urugero nk'intare, ingwe, impyisi n'ibindi. Ubundi bagafata ba bakristo bakabajugunya muri izo nyamaswa, zikabatanyagura zikabarya, abantu babareba nk'abareba umupira w'amaguru. Ubwo Felicita na Perpetua bicwaga, ntibari bonyine, bari kumwe n'abandi bantu nabo bakiriye Kristo, aribo bitwaga Satyr, Saturnine, Evocate na Segondire. Bose bishwe basenga kandi bemera gupfa bahowe Yesu Kristo kugeza ku munota wa nyuma. Iyo bamaraga kubaha inyamaswa ngo zibarye, ntago barekeraga aho ngaho. Nubwo izo nyamaswa zabaga zabatanyaguje zababaje cyane, ariko bafataga n'amacumu n'inkota bakabateragura, bakababagagura kugeza bapfuye. Ariko nubwo byabaga bimeze gutyo, mu maso h'abo bantu habaga hakeye ngo cyane bidasanzwe. Ubona rwose bafite n'umunezero mu maso. Ibyo byose rero byabereye muri amphitheatre Ikaritaje mu mwaka wa 2003. Bamaze kwicwa, ababonye ubutwari no kwitanga kw'abo badamu nabo bakiriye Yesu, inkuru zabo ziramamara cyane muri Afurika yose. Mu gihe Perpetua yari afunze, se wari wubashywe cyane kandi ukize cyane yamusangaga muri gereza, ngo yajemo inshuro zirenga imwe amusaba kwihakana Yesu, akamwereka ubukire afite, akamwereka ko ari umudamu ukiri muto, ngo bivugwa ko Perpetua yari mu myaka nka 22, akamwereka ko afite uruhinja, akamwereka ubuzima bwiza yari arimo, akamubwira ati ihakaniwe Yesu, uve muri gereza ukomeze ubeho neza n'umuryango wawe. Kandi natwe uradusebya rwose, gerageza wihakane Yesu igisebo kituveho.
se yaramukundaga cyane akarira akamwinginga ati mwana wanjye rekeraho ibyo urimo wihakane umwami Yesu ugaruke mu muryango twari dufite amahoro nta kibuze dore ufite n'uruhinja wonsa ihangane ariko Perpetua aranga nubwo se yamwingingaga cyane arira Perpetua aranga aramubwira ati ndaguma kuri Yesu nzemera mpfe nubwo muri gereza ari habi ariko ndahaguma kugeza mpfuye sinze hakana Yesu bagize umubabaro mwinshi ariko barihangana kugeza bapfuye bari muri prison icyo gihe ngo Felicite yakundaga we nawe Perpetua bakundaga gusenga cyane noneho Imana ikabasura mu nzozi ikabereka ibizababaho ikabereka uko bazabica ikabereka amagorwa bazahorana nayo ariko kandi kanabereka aho bajya ko ari heza icyo gihe rero barihanganaga bagakomeza bakaguma ku mwami Yesu ntago bitaye ku byiyisi ntago bitaye ku mibereho myiza bari bafite ahubwo bitangiye Yesu baramukunda baramuhamya kugeza bapfuye iyi nkuru rero ni inkuru ikomeye cyane ni inkuru itwereka ukuntu hari abantu rwose bakunda Yesu Kristo by'ukuri bakamwitangira kugeza bapfuye ese twebwe n'iki bitwigisha mu iki gihe ese ubwo akarengane kaba Kristo kagiye kuza kandi ko byahanuwe binariho ese tuzabasha kwihangana ese nitubura ibyo twari dufite tuzabasha kwihangana ese inshuti n'abavandimwe nibatuvaho kubera umwami Yesu tuzabasha kubyihanganira ese nibadufunga bakadukubita tuzabasha kwihangana Imana yacu nitugirire neza idufashe dukunde Kristo Yesu n'umukiza n'umwami ariko kandi tumukunde cyane n'umutima wose nubwo hagera igihe baduhatira kumwihakana ntibizakunde ntituzabashe kumuvaho reka dusenge Mana data Mana ikira neza Mana y'amahoro Mana y'urukundo duciye bugufiya turaguhimbaje tuguha icyubahiro Mana iyi nkuru ya Felicite ndetse na Perpetua itwigishije ibintu byinshi kandi bikomeye itweretse ko hari abantu bakumenye bagukunda ndetse bakitanga bakemera no gupfa natwe rero uduhe kugukundisha umutima wose ubwenge bwacu bwose n'umubiri wacu wose tugukunde tutakuryarya naho byagera bakaba bana twica bakuduhora tuzemere dupfe Mana utwuzuze umwuka wera kuko ntawe kwishoboza ibi byose ndakwinginze ngo tugirire neza kandi nsenge n'abatarakumenya Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza ubahe kukumenya ubahe kugukunda nsengeye uwumvishe inkuru wese akayirangiza kugira ngo umuhe gushikama mwuru rugendo rujya mu ijuru akomeza umukristo mwiza umukristo wishimira kandi kiruta byose ndasenze kuzaduherezo ryiza ry'abakiranutsi n'urupfu rwacu ruzabe urwabo urakoze Mana kumva gusenga nsenze nizeye kandi nciye bugufiya kubwa Yesu Kristo umwami wacu amen ndabashimiye cyane mwebwe mwumvishe inkuru kuva itangira kugeza irangije n'abakomeza kumva inkuru zose dushyiraho zerekana abakozi b'Imana bayikoreye kandi bayitangiye ukuri Imana ibagirire neza ibaho umugisha kandi izaduhane iherezo ryiza ry'abakiranutsi iherezo ni rya Aburahamu na Isaka na Yakobo murakoze cyane Imana ibane namwe amen.